Muraho neza, iyi ni Key Property Rwanda, njye ni Shyamba. Aha turi ni Kicukiro ku Muyange, tubazanye inzu nziza cyane ifite ibyumba bine, ikagira douche na toilette eshatu, ikagira parking nziza kandi nini ijyamo imodoka enye. Ni inzu iri ku giciro cya miliyoni 185, ariko harimo n'ibiganiro. Muze mbatembereze inzu nziza cyane. Inzu yacu rero murabibona ko iri muri neighborhood nziza cyane, barimo kubaka kaburimbo ndetse igera neza aho inzu yacu iherereye. Ni karibu muze mbereke no mu nzu. Karibu cyane mu nzu yacu nziza, inzu nini yisanzuye nk'uko nabibabwiye, ifite parking nini cyane, ikindi kandi ifite jardin iruhande rw'icyumba cyegeranye no muri salo. Murabibona ko inzu yacu ifite na jardin nziza, ahantu ushobora gushyira indabyo zawe ukazajya wiyumvira umuyaga mwiza cyane, ndetse inzu yacu ni nini cyane. Muze mbereke muri salo yacu. Ni balcon nziza cyane, ifite indabo nziza, murabibona ni balcon nini yisanzuye. Murakaza neza muri salo yacu, salo nini yisanzuye, ifite amatara meza cyane, ni hanini cyane, ahantu ushobora gushyira televiziyo yawe, ushobora kuhashyira TV stand n'ibindi. Ni salo nini cyane, nawe urimo kubibona ko ari nini kandi nziza. Ni karibu muri salle à manger yacu, nayo ni nini, irisanzuye, ni nziza cyane, ifite agasinki ko kogerezamo intoki, ifite amatara meza ndetse ni nini cyane. Karibu no mu gikoni. Murakaza neza mu gikoni cyacu rero, ni igikoni cyiza gifite ahantu ushobora gushyira firigo yawe, kikagira ahantu ushobora gushyira gaze yawe, kikagira ahantu ushobora kogereza ibyombo, gifite ububati bwiza nk'uko murimo kubibona busa neza na color nziza, mwabyiboneye, dukomeze n'ahandi. Neza rero mu gikari cyacu cy'inzu, ni igikari kinini nk'uko urimo kubibona, ukiza uhita uhura n'ahantu ushobora gushyira imyenda yawe wanitse imigozi, ikindi kandi igikari cyacu gifite aho kogereza ibyombo hanze, kikagira ibyumba bibiri by'abakozi, kikagira igikoni cyo hanze urimo kukibonera, ikindi kandi gifite na toilette yo hanze. Ni igikari kinini kandi kirisanzuye, ndakeka nawe urimo kubibona. Murakaza rero mu cyumba cyacu, duhere muri douche na toilette. Murabibona ni douche nziza isa neza, ifite ibikoresho byiza kandi bishyashya biri moderne, ifite n'amakaro meza yo muri douche atatuma umuntu anyerera cyangwa agira ikindi kibazo. Muze mu cyumba cyacu, icyumba kinini cyisanzuye gifite garde-robe nziza cyane, nawe urimo kubibona ko ari nziza. Ikindi kandi icyumba cyacu kirisanzuye, ni cyiza cyane. Dukomeze mbereke n'ahandi. Kaza neza rero mbereke ibindi byumba bisigaye. Aha dufite ibyumba bibiri bisangiye douche na toilette, tukagira na master room. Muze duhere kuri master bedroom. Ukinjira rero mu cyumba cyacu, ubanza wahura na douche na toilette. Ni karibu mbereke. Murabona ko ifite ibikoresho byiza cyane kandi bisa neza, biri moderne, aho kwiborosereza harahari, ahantu wabika amaborosada yawe, ifite amashower meza cyane, ikagira toilette nziza, ndetse douche yacu iranisanzuye, ntabwo ari ibyo gusa ifite. Dukomeze mbereke no mu cyumba. Ni icyumba cyiza cyisanzuye kinini, urimo kubibona ni kinini cyane, ntabwo ari amakabya nkuru. Urabibona ko gifite garde-robe nziza kandi nayo ni nini cyane, iranisanzuye, ni ibintu byiza cyane. Icyumba cyacu kandi gifite balcon hanze, nayo muze nyibereke. Balcon yacu rero murimo kuyibona, ni balcon nini, ushobora gushyiraho intebe ukicara ukumva umuyaga. Urabibona ko yegeranye na jardin, ni ibintu byiza cyane. Dukomeze mbereke n'ahandi. Rero byari bisigaye, duhere muri iki cyumba cyacu cyiza cyane. Ikindi kirisanzuye, ni kinini, gifite garde-robe nziza cyane yisanzuye. Turebe ikindi cyumba cyacu cya nyuma ndetse gifite na douche na toilette. Twakigezemo, icyumba cyacu ni cyiza, ni kinini, kirisanzuye, nacyo gifite garde-robe. Ibyumba byacu rero murabona ko bigiye bigira amagarde-robe meza kandi manini yisanzuye. Muze mbereke douche na toilette. Muhawe ikaze, ni karibu muri douche na toilette yacu. Murabibona ko ari heza, ifite ibikoresho byiza kandi bishayininga, bisa neza, harasa neza, urabibona hafite isuku, mwabyiboneye rero. Rero mwayiboneye, ni inzu nziza cyane iri Kicukiro ku Muyange, ikaba ifite ibyumba bine, ikagira douche na toilette eshatu, ikagira parking nini cyane ijyamo imodoka enye, ndetse ni inzu iri ku giciro cya miliyoni 185, ariko harimo n'ibiganiro. Karibu rero.